Abatipe bose nkabona barakurangana, wasanga ariyo mpamvu wanyanze. Reka reka. Si ubwo wumva nabikora? Nsigaye mbibona, uraca ku batipe bakagukurikiza amaso, nanaguhamagara kuri phone ukanyirengagiza. Ese rero sinzi impamvu ujya ubikora. Cyari ikibazo ni wa mutipe witwa Claude usigaye ugushaka ndanje, ari we nsigaye ndabona ari we mutumvikana. Oya. Nase ubundi chéri, wowe na Claude cyo ndumva umuntu mwese ko wameze. Reka reka. Cyangwa se Claude nsigaye ndabona mukumvikanye, wasanga ari we watumye inyama. Claude uriya? Eh. Ubwo Claude urumva aramugusumbisha? Claude manje, ngiye reba igituma Claude mbikeka, cyagiye sinabasanze muri kumwe, nabikubwira nabwo ukambyaho nta kibazo, kandi ngiye nsigaye ndabakeka chéri. Ya, Claude ni inshuti bisanzwe, nta kibazo. Cyane njya mbona hari akantu kihishe muri mwebwe. Oya, ariko nta birenze. Ah, ntazi ubwo nabyemera tera binyemeza nka basi kuri ikintu gituma wowe na Claude nemera yuko tudakundana. Ariko nta birenze. Njye mbibona birimo. Nta birenze. Okay, sawa, nta kibazo, reka tubireke, ndege no kubiteraho comment, ariko ninongera kubona uri kumwe na Claude, chéri, nkubwize ukuri bizahita birangira, sibyo? Kandi ndanagukunda, ni uko ni wowe mbona utankunda pe. Nta kibazo, tugenda, nta birenze. Sawa. Ubundi asanga umugore yahishira, ko nzi ko nta nayo guhaha nasize ubu, ariko kandi kugira ngo nje kureba buriya igihe wasanga hari ukuntu bigenjeje, kuko ndashonje cyane. Ubu bakureba aho kureba mama iki? We, bite, byagenze bite? Mugiye hehe? Nanjye kureba. Mwatetse siko ndi kumva nshonje bya. Twagize akabazo. Kahe kabazo se kandi bye mwabaye? Umukobwa wawe aratwite. Ubwo iki? Mucamugire murisonze nje kwirira mugakunza kubira. Ndi kugira ati umukobwa wawe atwite ubu. Atwite se atwite ati ngo byagenze bitera. Ya papa, ye nanjye byaje nk'impanuka. Manuka se gute kandi byagenze bite? Sobanura. Da, nguwo umukobwa wawe. Eh? Byagenze bite? Nanjye nabibonye gutya. Mugende muje kubikemura, nje nisonzeye mureke kumena amata. Mbese wowe? Jewe sijye mukumbaza. Ejo bundi wibye nabi, si bagufashe hariya kwa Kazungu, weho nguri papa, ejo bundi hariya ku muhanda bakubwiye none ngo uri umugabo ngo wabyaye abana. Cyane ndagaca, ariko se reka nkwereke, ntabwo wajya, ntabwo mpamushoboye, sibyo? Ejo bundi yarakwanje nareba bya bintu twakuye, siwambeshe ngo ni ibishokoro. Ntacyo bitaba ibishokoro. Ngaho sare. Muri aha hari harimo iyo boro. Siwambitse muri cyane. Ntabwo zari boro. Hari ibora. Ubwo muri aha hari harimo iki, ko namwe wajya mukuze nta bwenge mugira? Ahubwo muri muratekereza, niba mufite ubwenge muri barebare, mwaca muratekereza nk'uko mungana. Ibyo ntabwo harimo kubona ntabyo. Ntabizane turebe, ntabizane. Ntabwo byari byo kurya. Ye? Ntabwo ngo muri abantu Uracyako mvuga utangiye kuzana ibintu bya rengerenge, niba tutaragabanana no kubyara ibintu byo kuvuga ngo ibintu byawe mu ngano. Inzira da. Kwa generali ubundi duhita ducomoka duca no kurasa ya bore kwanuza amazi. Mwumve rero, sinjye wabyize, sinjye wabyize kubagenera. Don't know why it's going on. Mwebwe aya madorari ni 100,000. Ayo mufatagane, mwaki mujana. Ayo gusa. Ariko nta kibazo nanjye. Uzi burangiye we kano mfite akamfite karamara gusa. Umva, ariko nitugera hariya ni jyewe urayipoma bwa mbere, nanjye ndabakenera nka so. Urahagenda se mwaje muri aba bakuru muzi no gutekereza. You can never, you know you cannot make it. The Mystery Tune. Gukora nabi gukora nabi. The Mystery Tune. You are a failure. You are a failure. You can never make it. You can never. You know you cannot make it. Ngo wigendere, nagiye ngo nimba ari ukurya ubu ubwo natabigenza ute? Nyine wisakuriza ariko sifite agatekerezo. Tugende tujye kwa mudugudu, tugende ihute. Wowe iki cyose umuntu aba yataye. Mudugu. Mukomere. Ewe. Nase mwebwe ni ikihe kibazo? Tugize amahirwe tukubonera hafi. Reka nze nkubwire, ntimumubwire ko ari ikibazo bwemutse, abantu bari biriho bararwanira hejuru. Twebwe ntabwo icyo ari cyo kibazo dufite. Umukobwa wanjye dore bamuteye inda. Eee, bamuteye inda? None se ushaka kwitandika yaratwaye icyo bagari kwitandika mu bihe? Ngaho abo bayobozi b'iki gihera. Ngo ke ngo mumbwire umuntu wamuteye inda. Namuteye, namuvuze. Ngo umuntu wamuteye inda. Ubwo se kuko nawe bisa naho kugera. Vuga umuntu waguteye inda, munanirwa kujya abazima mukagenda mukajya abapfu. Weho mbwira umuntu waguteye inda, nutamubwira nikomereze gahunda mfite n'izindi ngiyemo. Mudugu, wowe tugure tuhajyane tuhagerane, ureke kuvuga ngo wowe ufite bagushyiriyeho iki. Eee. Tugende tujye Ngo kubareba. tugende ntariwe imbere zo kwa twereka. Tugende nawe ra. Umva, umva. We, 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 sha. Umva, umva. Sawa, abantu bari kumva bajya bari. Umva. Mwiriwe. Yego we, bibi tatu. Sohoka no kwinjira muri iki cobo cyanyu. Mwebwe, ni mwebwe, ni mwebwe, ni mwebwe, oh. Ubona ari abandi duhetse. Habaye iki? Wavuga mko. Ni karibu. Habaye iki? Jewe Ni hano ngaha. Bateye iwe. Mana koko. Bateye iwe. Papa. You are a failure. You are a failure. You can never make it. You can never. You know you cannot make it. Izi papuro niziza gukora icyo wagera. Batubashe. Abadodo, wadodo. Barakaye. Hedura iyo sura ni mukaya nimba nkwambitse neza ko gateza amakarangaza niyo utarongera kungaruka neza. Papa, papa, papa. Ikibazo cye. Reka ko ndatira izo mbavu. Ikibazo cye. Babwire, papa. Muko Babwire. ni hano. Wewe sha. Ah, ikibazo ni iki? Babwire, papa, babwire, babwire. Sikuru kunseke hano uri kubona wahindutse mama w'abana waje coco, eh. Ndi igicucu. Shaka umuhungu wawe wantereye umukobwa inda. Ndamushaka. Wagize ute we? Wagize ute? Ni aha ngaha cyangwa ni ahandi? Yakora. Ntabwo gatura kameze nka kinuma. Papa, ntabwo tuko, papa, ntabwo tuko. Ni akabere. Izuru hasi, umunwa hasi. Umugabo ngo umuhungu wanjye yagize ute? Umuhungu wawe urareye inda. Yewe, uzabaze iwacu dutera inda nimugoroba, hari nijoro. Aha izacu ntabwo tuziteraga nimugoroba, se ku manywa nyoko tuzi ko nari Papa, yo, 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 papa. Uyu ni umugabo mudugu nawe ndebere aho utunze muri uyu mudugudu, ndebere. Ubwo nimba utamwigisha imiriro akaza reba aha. Yego, nawe rero mwese ndabatambikana. Nibacarariye cyane igihungu cyanjye, reka mwane. Nawe azi. Ntabwo kereka ibintu bikoraga do. Niba ndavugana n'umuhungu wanyu uwo singushaka. Hari inda baguteye wowe, hari inda baguteye, niko uravugana nanjye. Mwana wanjye. Umuhungu we yabyaye hano ngaha. Uyu muhungu. Ah, ari kuvuga akabosi. Kabosi aguteye siko? Kabosi yari amaze iminsi arwaye, yaba yaraguteye inda gutera? Wasanga Yarabirose. Yaramukunda. Reka kabosi wanjye wamukunda igipeti cyanjye mani cyarwaye. Muzazana uwo mwana ibyo bintu. Muzane hano, muzane. Arajya ni Kaze murabure, kaze murabure. Ntuzi ko wamushobora na iriya ndwara uzarwaye. Simwe ufite imyaka ingahe? Ipa muzane. Ufite imyaka ingahe? 18. Nawe umuntu yabirya da. Imyaka 18 ni myinshi. 18. Niko ye muhu. Nakakagoryi. You are a failure. You are a failure. You can never make it. Reba umu. You can never. Mukobwa You know uramuzi? you cannot make it. Yitwa hasi nashiri wawe ntabwo akuzira. Iri gucwana ntabwo twaba tuyizi. Ahubwo mumwecura umubwire agatera. Umunsi gumwe ngo ndikukwibuka, ntabwo nakwibutse. Ntabwo iyo waneye inda. Ubwo wa mukobwa yarakuze. Ntabwo abikoraga. Ntabwo nderaga inda. Ahubwo mwadukubita udukarumani muri kubona igipeti cyawe cyararwaye, tukajya kugitera mu giposi. Tukamenya ibyo ari byo. Ibi ndabimenya ari biki koko? Ni hamwe munzanye. Ni ahangaha. Muri kubona kitarimo neza, ntawakigumana. N'uyu ovuye ngo ntabwo warinzana, urabyemera kubyemera? Ariko rero mudugu rero nawe uretse muhereke kugira ubu ugiye hirya, ariko ukemura nk'umusitari nyine. Nawe ugiye uba wagiye hariya barayigiteye iyawe nanjye umudugudu nimukora kugira ngo maze urabona ko ibi bikagorana, ubundi ngegeze wenda nk'utuntu dutoya ubu nanjye gukemura ibibazo byawe nyine bikemuke, nshaka mbicane no muri ibyo bifunge byose. Mudugu nawe. Ngigize ayikirije ko gusaba. Ariko mani nawe. Ngigize nimba wanze ubwe nigendere n'imikemuro kuko nigendere sawa nari. Nemeye ngo Kosa tuzi. Mbasha mwegere hano. Aka gatuza kamanuka gacubye, nje karamanuka. Manura aka gatuza. You don't know why it's going on. Manura agatuza. Nakubyimba uturike, ibyo wakora byose. Uyu muhungu wawe arakira cyangwa ntabwo arakira? Arakira, turamukirisha muhimita. Agiye kugikubita ibuye, kirakira ngikubise ibuye. Ndabizi neza ko yirwajije. Kirago canye nkimazeho igihe, ndabizi neza. Mbarateye madamu, n'ubundi kugira umukobwa wawe ikibazo gikemuke, duhe 5. You are a failure. You are a failure. You can never make it. You Oh, can yeah. never. You know you Muri cannot guteka make umuswa it. kugira ngo mubone ibyo munywa itabi. Oya. Uyu muhungu arakira, ntarakira? Noneho tumusature urebe niba atari umuzi. Wampereza ka gasafu amanza nkamutaka. Oya, turi imbere ya mudugudu kandi. Ehe. Uyu muhungu wanyu arakira cyangwa ntabwo arakira? Mwenyegeze mwereke ukuntu bakubitaga ingegera yigize impunzi nawe. Ese mudugu, nawe rero kutangira kuzana ibintu bya mama. Ni mukubita kigoya. Abanyamanza gushonesha. Icyo naguhaye mani ko nakakaje ugira ngo mwana nta kuntu umuntu yajya gutamo ariko. Kaka wawe se uwumva imbere. Uyu muhungu arakira, ntabwo arakira? N'agashati bemeza bemeza. Asa nkwereke. Fata biriya biguru dushwanyeho tukugikoresha ikarito kugigateke. Oya, oya. Noneho mureke mbere bijyanye n'ibyo, oya. Umuhungu wanjye ashobora kuba yari agateye nyine ako kantu muri kuvuga, niba ari inda, niba ari agaki, ariko inda mani zibaga mu biringiti. Karikozo. Inda zo mu biringiti ndi kuvuga. Ushaka kuvuga izo mu bijyanye. Urifuza iki we? Njya gutera umukobwa wawe. Cyane. Turabaha geto yacu twicomote. Bajyane da babana. None se uzaje uratega moto? Biki? Uyu muhungu ni umusazi. Ntabwo twigendere. Mubike muri aha mugiye muri. Twemeye ko yamuteye, mubonye napanze ntabwo icyo ntacyo ushaka wafata umukobwa wawe ukajya kumuyomora cyangwa se ukamurekera iki gitipu, nanjye nkajya ndaza kwenyeganyeza. Reka uyu azabyare ubu. Kamuga ntabwo. Biki? You don't know why it's going on. Ni ukubareka bano. Ishinzwe se ingegera aba turayigumisha hano tuyihura. Niba uri umusore natwe tugufata mu rugo, ukumva. Twigere muri Ntabwo tugukora. muri geto, muri geto. Ntamusigaye n'urwo rugo rwanyu maze turebe n'ibyo byo wakwemera. Mubyike ubona ko Rero urabona ko nyine nubwo bari abahungu bagiye nanjye twinyeganyeze vuba vuba ko mu Ikibazo cyanjye wakirangije, wakirangije. Kirangiza sinari ntabwo ubonye ko bakemutse bakagenda. Ngo iki? Ntibagusigiye geto se? Genda wanze no kugikemura, natwe ubwo twigendere, tambuka nawe tugende. Uragiye se? You are a failure. You are a failure. You can never make it. You can never.